السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد ابن عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير هدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ونسأل الله عز وجل أن يجعلنا من الذين تبع الهدى، لأن كل ضلالة في النار. إشمي إكوزو إيسينجي زوبجيزان يبجى الله سبحانه وتعالى. Turasaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yahundagaza amahoro n'imbabazi bye ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bavandimwe wa Islam, ndakeka twabanje kuvuga ijambo ry'ibanze cyangwa se muqaddima intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yakundaga gukoresha mu nyigisho ze za ngombwa cyane. Twayivuze, ndakeka n'ibisobanuro byayo abenshi mu Bayisilamu tubizi. Ni muqaddima nziza buri muyisilamu wese yagombye kumenya, imugarura kuri gahunda ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikanamubuza izindi gahunda zitari ku murongo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bavandimwe Bayisilamu, twagize umwanya turibukiranya tukanasubiza ibyo bamwe muri bagenzi bacu babibaza, tunanisegura igihe hagira utubaza tugatinda kumusubiza. Igisubizo kiba kiriho nuko hari igihe ubumenyi bw'icyo tubajije tuba tutabufite, bikaba ngombwa ko tubushaka. Ari nayo mpamvu iyo dusubije nta nubwo biba bigaragaza yuko ari ukugira ubumenyi. Oya, alhamdulillah, hari abo Allah subhanahu wa ta'ala yahaye ubumenyi, twebwe dushakisha ubumenyi. Nahnu tulabul ilm, twebwe tura abashakisha ubumenyi, tura abanyeshuri. Laysa alayna aw laysa lana shay'un a'zam min mahabbati al-ulama. Icyo twebwe turiho ni ugukunda abamenyi Allah subhanahu wa ta'ala yahaye abamenyi. Ubwo rero iyo hari ababajijwe wenda ntibahite, iyo hari ababajije ntibahite basubizwa, dushobora kuba tutabizi cyangwa se dutegereje ko abo bafite ubumenyi hari icyo babivugaho. Iyo batabivuze rero niho natwe tuvuga, ubwo abantu bajya batwihanganira inshallah ta'ala. Hari uwabajije ikibazo, mbona ko ari ikibazo gikomeye, cyangwa se avuga ati nyaboneka muzagira inama abantu kuri ibi byaha. Hari ibyaha ubundi bisigaye uko isi igenda yegera imbere, ni nako n'abantu bagenda begera imbere mu byaha. Ndavuga hari ibyaha bikorerwa ku ikoranabuhanga muri iyi minsi, ibyaha bikorerwa ku ikoranabuhanga, kuri media, kuri za telefone, kuri internet, kuri WhatsApp, kuri Twitter, kuri Instagram, kuri TikTok, kuri
Snapchat sinzi ibi ni byinshi cyane bigendana no gushaka amafaranga bigendana no gushaka amafaranga ariko abantu kubera kudashaka kwikorera muhasaba kwibarurira ibyo wandika ibyo uvuga hari abamarayika Allah subhanahu wa ta'ala yashinze kugenzura aya ni nyinshi muri Qur'an raqibun atid hari abamarayika bandika umwe ari iburyo undi ari ibumoso hari uw'ibyiza hari uw'ibibi barabandika ibyo wandika sinangombwa ngo uvuge kubera ko n'inyandiko ni ukuvuga gupostinga ibi byaha rero by'ikoranabuhanga by'izi telefone dufite tugomba kwibukiranya ni wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin ni ukwibukiranya rwa rwibutso rugirira abemera mana akamaro nyemera mana rero akunda urwibutso abarushaka abaruhiga kuko ejo azikaza hagarara imbere y'uwamuremye aba yumva yabakeneye ari hareha ku cyamuha kugaruka ku murongo ari nacyo aba bavuga ngo bakora ivugabutumwa babereyeho kugarura abantu kihangana uracika n'intege uzavuga abantu bazagutuka uzavuga abantu bazakubona kuri kubinjirira mu buzima uzavuga abantu bazakubona yuko nta kazi ugira usibyo ngibyo byo kwirirwa uvuga uzavuga ibi byabaye ku ntumwa tugiye tubigira ikibazo ari igihe uza kubona umuntu aguhamagaye atari ko shehe kabisa abona abantu ibintu muvuga bayifata nabi yose mwazabireka ari nayo shubuha iri mu bantu bavuga ngo bize idini kubona abantu bize idini bamara kwiga idini bararangije rwango urabona ngo ibi byo gutanga amawayiza ngo ibi byo guhora turi kubwira abantu ngo urabona no muri minsi irimo n'ibibazo ngo no kugaragaza cyane kuri umuyisilamu ngo ibiki byose ni shubuha za shetani kugira ngo abantu bagumye boramito njye nemera yuko ayi imwe ushobora kuyivuga hadisi imwe hakagira iyumva hari uzi ko wagiye kwiga hari ubizi Allah subhanahu wa ta'ala yakujyanye kwiga kuri fadla ye yewe sinangombwa kujya kwiga hari n'abafite ibitabo hari ibitabo biri gusobanurwa muri iyi minsi bigashyirwa muri buri rurimi wafungura ugasoma aya na hadisi Qur'an y'ikinyarwanda yaraje iri mu rurimi rw'ikinyarwanda ushobora gufungura ugasoma urugo 20 kavuge iyi mirongo ishikariza abantu gukora bene bikorwa byiza Imana irabikunda ukabona isawabu ko niwe uberetse iyi mirongo iri kubuza abantu bino bikorwa Allah arabyanga hagira ubire kumwe babiri ukabona isawabu kubera ikintu tudakora dawa turagize shubuha urujije uteza abantu urujije mu bantu ngo urabona ngo bino bintu ngo ngiye kabisa ngo apana vuga Mwenyezi Mungu niwe uyobora ariko abantu bose nibaceceka tuzi abo Allah subhanahu wa ta'ala yagiye arimbura kubera ko abantu bacecetse dufite ibibazo byinshi ibyaha abantu bari kwivurugutamo bikeneye yuko tuvuga ahubwo bishobotse abantu bafite n'amamikoro kuko uzi Imana akabazi n'uburyo Allah subhanahu wa ta'ala iyo abantu bamwigometseho abagenza ntabwo yazana zino filozofi zo kuvuga ngo urabona ngo bino bintu ngo ubwiye ubyira mu buryo bwiza mu buryo bwemewe kuko dukeneye abantu bo kubyira abandi aya ni nyinshi zigaragaza yuko igihe muri sosiyete arimo abantu bagenda bakoma koma nyaboneka Allah subhanahu wa ta'ala azanira abantu ubuzima bwiza naho ntabwo tuzagumya kurira ngo imvura ngo yarabuze ngo noneho iraguye iri kugwa nabi itangiye ibiki dore intambara z'urudaca abantu bibereyemo turi kubura amazi sinzi dore ibyorezo ibi byose ni umuntu ushaka kwishyira ku rwego Imana itamushyizeho kwigira karaha kajyahe kwereka Allah we karita yari guhangana nayo ntawahangana n'Imana nyaboneka dutuze duhinduke tureke kuzana bino bintu bimeze kabo Allah ataduhaye ubwenge kandi turi kureba dufite ibimenyetso hano impfu zitunguranye iyo ngo runahangu zikapfuye bana iyo ngo arapfuye ngo bigenze gute ngo yaradwaye ngo Sheikh tureke ibi ugahita ugera imbere y'Imana utariteguye uri mu bintu by'ubupfuzi nk'ibyo byose reka twinjire muri topic inshallah ta'ala topic ni iyihe ni nyinshi ariko uno munsi ndakomaza nko kuri ebyiri gusa hari ibyaha byo kubunza amagambo kunegura guteranya abantu kurya inyama z'abantu kubavuga badahari mu buryo bw'ikoranabuhanga
kuri WhatsApp, kuri Facebook, muri chat. Ibingibi turabizi yuko yaba suratu amasura atandukanye yavuga ibintu bya akhlaq, surati nur, surati al-ahzab, surati al-hujurat, ibini byaha byagiye bibuzwa. Allah subhanahu wa ta'ala abuza abantu guteranya abandi, Allah subhanahu wa ta'ala abuza abantu guharabika abandi, Allah subhanahu wa ta'ala abuza abantu kubunza amagambo, Allah subhanahu wa ta'ala abuza abantu gukandakira gukandagira ibyubahiro by'abantu n'ibindi. Turaje tubigarukaho. Yewe na Allah subhanahu wa ta'ala abuza abantu kwiyandarika, hari n'ibyaha bindi bikorerwa ku mastati. Turaje ndakigarukaho. Mbese ndavuga ku bintu bibiri, ibyo kubunza amagambo no guteranya abantu no gusenya ingo no kunegura abantu mu buryo umuntu ababona yuko we ari ibintu bisanzwe. Ari ingero, ingero muri aya makosa muri ibi byaha navuze ngo izo sura zaje kwamagana biriya byaha. Tufate urugero noneho kuri call guhamagara byonyine. Umuntu ashobora guhamagara, ubundi izo telefone dufite hari adabu, hari na fiqhu ya isti'malu al-jawalat, hari fiqhu tugomba kumenya yo gukoresha bino bikoresho by'ikoranabuhanga. Tufata urugero, umuntu araguhamagaye bisanzwe binumvikane neza, none ntangiye kwinjira mu kibazo uko kimeze. Umuntu araguhamagaye bisanzwe kuri WhatsApp cyangwa se bisanzwe telefone ku yindi simukadi ku yindi bitari kuri WhatsApp cyangwa kuri Facebook cyangwa hehe, mu guhamagara utangiye kumurikodinga. Utangiye gukora iki? Utangiye kumurikodinga atabiguhereye uburenganzira. Bavandimwe mu Islam, iyo abantu baganira hari uburyo baganiramo busanzwe baziranyeho. Hari abantu bakuranye, ashobora kuba ari shekhe, ashobora kuba ari umuyobozi, ari minister, ari afite izindi nzego yibereyemo, ari haji runaka, ari umukire runaka, ari afite ibyarimo umunyezi Mungu yamuhaye, cyangwa se ari umupapa w'abana ufite abuzukuru ufite iki. Hari uburyo we muganira mutebya mwisekera mukora utuntu twanyu, watangira kumurikodinga, noneho bikaba agahuma munwa, ejo ugatangira gusakaza ibyo bintu. Byumvikane neza, wa muri kodinze atabishaka, muri kodinze atabishaka ntabwo abizi, none utangiye, none agiye kumva yumva ibintu muri kodinze atangiye kubyumva handi hano. Ari no byona janirana no gucatinga n'umuntu umwe, bitandukanye na bya bindi by'abantu basigaye bajyana byo kumbuga, umuntu agafata abantu 200 300 kavangavanga bakoherezanya ibintu. Ibingibi byo ntabwo ibyo ndi kuvugaho, kubera ko ibingibi nta mabanga yaba yarimo, nubwo babyita amabanga. Ariko niba ubira gufata abantu 200 ukabashira ku rubuga, nubwo gufata abantu 200 ukabashira ahantu muri stade cyangwa se ku rubuga runaka ukababwira ibintu uzo kubabwira ngo bino bintu ngo ni amabanga, ibingibi byo ntabwo mbona ko ari amabanga. Ariko ndi kuvuga ku muntu na mugenzi we muri kuganira, ura muri kodinza atabizi. Nta nubwo ndi kuvuga kuri kese z'abantu wenda bari umushobora kugutelefona agira ngo agufateho ubuhamya, kubera ko hari kese runaka ari mu rubanza akeneye ko ibimenyetso. Ntabwo ibyo ndi kuvuga, ndi kuvuga ibintu byo kuganira bisanzwe. Ubwo byumvikane ko haramutse hari ikibazo cyatuma kuri kodingwa bikenerwa, nko mu rubanza umuntu amafaranga ye y'abandi yajyanywe, ushaka gutelefona umuntu kugira ngo kwibutse itariki amafaranga yaburiye kandi nawe ari muri ibyo ngibyo, ibi nabyo ni ibindi. Ngiye ndi kuvuga ku bintu bisanzwe, wo gucatinga n'umuntu chati bisanzwe muri kwiganirira, uragiye ibyo muri gucatinga hagati yanyu muri babiri, azi ko muri babiri ni topic runaka, ni isho runaka muri kwiganirira, utangiye kuzikorera screenshot rimwe na rimwe n'ibintu wenda byo guseka bisanzwe tu, ariko noneho atakwifuza ko hari undi wabimenya cyangwa se utangiye kubikorera copy paste. Tuno tujya kubona ukabona umuntu yakoresha kuri telefone yawe ngo niba ari forward, sinzi ukuntu ujya kubona hejuru hari akavanya handi hantu yaganiraga na mugenzi ibintu kubunza amagambo.
ibi ni ukubunza amagambo igihe mugenzi wawe aba atazi ibyo ngibyo birimo. Abantu bagomba gutinya Imana, niyo tuvuga iri ni ikoranabuhanga, ariko niyo Uwisilamu bwaje buje kubuza abantu kubunza amagambo. Niyo Uwisilamu bwaraje buje kubuza abantu kubunza amagambo, abantu kwanduranya. Iyo ngibi nabyo bijyamo. Niyo umuntu muri kuganira rimwe na rimwe ni ibintu by'ibanga, rimwe na rimwe mukomoje mukoze icyaha mutangiye kuvuga wenda muri kuvuga undi muntu, mutangiye kuvuga undi muntu, mutangiye kurya inyama z'umuntu w'abandi mutari kumwe nawe. Yawa runaka nawe muri iyi minsi murabitangiye. Umwe avanye ahangaha kano kantu asaba korera forward kuri mugenzi we, agahita anatungaho n'ikiganza ati do si ibingibi ni ibiki, ati ni jama yakoda urusuri kubona atana guhitana, ati akavuga ibintu nk'ibingibi. Ibintu biri kwangiza imibanire hagati y'abantu, yewe n'ingo zirimo zirasenyuka. Ari mpamvu tugeze kwihanangiriza n'abantu kujya mu matelefoni y'abandi, nubwo bwose n'umuntu niba afite telefone nayitinyeho n'Imana, iba ifite gahunda yere kwishyira naye muri yere kwishyira ahantu hashubuha, yere kwishyira mu bintu by'urujijo nayo byo kumukekera nabi. Ariko turi kuvuga umuntu muri kuganira ufashe aka message ugakuye aho ngaho uraga forwardinze ku muntu umuntu uganira ntabyo guteranya abantu. Niyo mpamvu iyo abantu buriya baganira babaganira mu buryo bwa amana, babaganira mu buryo bwo kwizerana, babaganira mu buryo bw'indagizo hagati y'ibiganiro. N'indagizo iri hagati yanjye nawe, gufata rero ibintu abantu bari kuganira ukajya kubishyira mu bantu runaka ukabibunzabunza, kandi umuntu azi ngo ni hagati yawe nawe, iyi ni amana y'indagizo. Allah subhanahu wa ta'ala aravuze muri surati Anfal, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. يعني آية سورة الأنفال آية ماكم يابري نكرين نقول يا من أبي مي يا من تقول أفوز نقول يديني يا تشوني يديني يا أخلاق نديني يومتشو نديني يا كاميرا يومتشو نيزا روسا يتايومفا الله تي يا من أبي مي لا تخونوا الله مرامين ينهمو زاكرير أبوهيمو الله سبحانه وتعالى مغانغا كواهيري زبيو يبابجي مسو زغورا إبيو يباتيجيتس مكورا إبيو يبابوجي وكنو غيمو تيرا الله سبحانه وتعالى والرسول تانغو سنغو مهمو تيري مكرير أبوهيمو إدنو إيمانا محمد صلى الله عليه وسلم إجيمو زاتان دو كانانا مبغيري زي وتخونوا أماناتكم cyangwa se ngo mukorere ubuhemu indagizo zanyu. Indagizo ntabwo ari umuntu kuza gusa kubitsa amafaranga, namwe izi indagizo, ariko n'ibiganiro hagati y'abantu ku matelefone, wa musuye yagusuye, niyo umuntu mwaganiye ibiganiro biri hagati yanyu, uje kumugisha inama, uje kumuhoza kuri runaka, yaba nashakaga ngiye kujya kurongora mu rugo rwa runaka, ariko uriya mukobwa sinzi uri kumubona gute, iyi ni amana. Umuntu akubwira ati sasa uriya mukobwa uburyo ngiye mubona nigeze kumva ko kera gucya nagute gucya nagucya, warangiza ukabifata ukabijyana, cyangwa se umubajije kuri WhatsApp. Iyo muri kuganira kuri WhatsApp ikiganiro nk'iki ngiki mugiye kuvugamo undi muntu ukeneye nasiha, ukeneye inama, ushaka kurongora, ushaka ubucuruzi runaka, hari umuntu wenda ushaka kujya kurangurira, ariko ibintu by'abantu bavuga yuko agira forgery, mutangiye kumubwira agatangira gukora ama forward yewe n'abagore n'abagabo n'abantu guteranya abagore babandi. Ibi ni ibyaha. Allah aravuze ati muzirinde guhemukira indagizo zanyu, yaba iz'amagambo mugirana, yaba iz'ibikorwa mufitanye, yaba iz'indagizo mubitsanya, muzirinde kuba bahemu. Wa antum ta'lamun, kandi mukabikora mubizi. Iki ni ikibazo muri sosiyete uri gusanga aho abantu bari kuba abanzi, buri wese akivugira. Niyo mpamvu tunashima n'abantu, hari umukubwira ati nyaboneka ibi bintu turabiganiye, nubwo tubiganiye byinjiraga n'ibyubahiro by'abantu, hari ibyo wabazaga, hari ibyo wasobanuzaga, izo zari zanze zitari kugenda neza, dukorana twoherezanya amasawundi ibintu byo kurikodinga, alo nakubyiraga ko bimeze sasa, fatanya bari kubira ibintu bisibe, cye ibintu biragenda, ibintu biragenda bikazenguruka. Hari ibintu babiri biri mbesi prive cyane, kubona ibintu bitangiye kuzagara zagara.
ntabwo turi kuvuga kuri babandi bishira ku karubanda ngo bagakora amagroupe n'iki bari yabo turi kuvuga ngo bafite hukumu yabo kuko niba mukoze amagroupe mugatangira gushwana mugatangira gukora ibiki mugatangira ngiye ndi kuvuga ku muntu hagati y'umuntu n'undi ryo ndi kuvugira niyo mpamvu nabyise ngo ni indagizo ni amana kubibona hanze rero ntabwo biba ari byo kandi mubizi iki ngicyo cyumvikane cyumvikane neza turacyakomeje kurebera hamwe ibijyanye n'ibi byaha cyangwa se tubonye yuko izi amana ni zirindwe igihe rero ufashe ibintu uruganira na mugenzi utangira kubyisakaza sakaza wa muri kodinza atabizi utangiye kweza abantu izi rikoda ari guseka ari kuvuga ari gushyiramo ibindi ari mu bindi ugasanga ushobora kutuma icyubahiro cye kihazaharira ibi ngibi ntabwo aba ari byo abandi b'abayisilamu iyo abantu bari kuganira hari uburyo bashobora kuganiramo hagira undi muntu ubyumva bikaba byagaragara nk'inenge cyangwa se bikaba byagaragara yuko uyu muntu ni umuntu mubi yarakenewe hifuzi yarakeneye ko ibintu mwaganiye wihifazi utangiye kubisakaza yani bibaye nk'inenge kuri we bibaye nk'ikintu kibi kuri we ari yo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala yavuze ngo mu yindi sura aravuga ngo ni surati nur aya uhereye kuri aya ya 19 surati nur ngo innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al fahishatu في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون الله سبحانه وتعالى يقول جمان ودين درسا كازا إنينجي وسيم بغا بغابان هغتيابو منو من عندي كيانا غاتي ساسا كوشي كونون في شين جبون دي وبدري ميزبيت منتانتان يغسوا عنوري tiro nange biriya bintu sinzi uburyo nabiguyemo ukabifata ugahita nabifodinga kugira ngo icyashi kigere kuri uyu nguyu uvuze ngo nawe ntihagaze ku byo byabiguyemo utangira ati wamubonye sinababwiraga ni muntu mbaya ni umuntu mubi utangira ibi ngibi ni ibyaha bava muri Islam ugiye guharabika mugenzi wawe kandi azi ngo muri kuganira bisanzwe ni nawe umuzanye uri kumubaza utuntu tudasobanutse ejo bundi nakubonye sinzi yebana hari ahantu kuri wa mudamu bajya bavuga ngo arigurisha yewe kumva yewana nari nyuzeyo arega hari ukuntu tujya tuganira urukumva bino bintu ni n'ibintu bisanzwe ubwo twifata pa tubabonye batuwa malaya hanini nini muteze icyashya abantu dutinya imana muri ibi bintu by'ikoranabuhanga ibintu biri gusenya ibintu bigaragaza amasura y'abantu nabi Allah aravuga ati abantu bashaka kuzana ubusembwa kubemera mana ushobora kugaragaza ko abemera mana ari abantu babi ati bafite ibihano biryana ibihano bibabaza hano ku isi neje ku munsi mperuka kandi Allah azi ibyo murimo mwe ntabwo muzi ibyo murimo ibi ntabwo abantu bari kubitekereza abavandimwe ba Islam ibi ni ibintu bikomeye abantu bareke gukurikira shetani ingo ziri gusenyuka umugore ashobora kwandikirana n'umugore mugenzi we umugore agahita afata ibintu agahita abyohereza umugabo wa mugore ati do sibikuye ati si mke wako subhanallah ngiye ndi kuvuga kuri ibi bintu ntabwo ndi kuvuga kuri bano bantu bipostinga abo ndabageraho iyo umuntu yipostinze akishyira hanze ibi ngo ntabwo ndi kuvuga wishyize poste zawe kuri ku rubuga rwawe sitati za WhatsApp holo za Facebook TikTok uri mu biki bidasobanutse ibi ngibi uri kwiyandagaza ibi ngibi ndabivugaho gatoya sibyo ngiye ndi kuvuga ku bantu bari kuganira bisanzwe ibiganiro bari bazi ngo ni amabanga ibiganiro hagati yabo ugakora copy paste ukohereza ugafowadinga ugakora ama screenshot ukarikodinga umuntu atazi kuri kumukodinga ibi ngibi byose biri mu buryo bwo kubunza amagambo ntabwo ari uburyo bwiza ibi ntabwo ari byo umuntu akohereje sawundi ye muri kuvugana nawe urayifashe yari yawe bwite nyirizina yari yawe nk'umuntu ku kibazo runaka mwaganiraga uzi nawe muziranyeho akumva ya sawundi yageze mu bandi bantu iri kugera ahandi hantu atabizi kandi ari weho yayihaye ibi ngibi ni ukubunza amagambo ibi ni namamu ni namima uyu ni namamu uyu ni umuntu ubunza amagambo ari gukora namima ari kubunza amagambo ibi ni ibyaha Allah subhanahu wa ta'ala yabujije
umuntu arakwandikira ubwo gupfuye nukunza amagambo ntabwo ntabwo uyu nguyu yabizi Allah subhanahu wa ta'ala yavuze ati abwira umwami imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ati wala tutu'i kulla halafin mahin hamazin mashain binamim manna'i lilkhayri mu'tadin athim iyi ni suratu qalam uhereye kuri 10 kugeza kuri 13 aho Allah subhanahu wa ta'ala abwira umwami imana ati uramenye ntuzumvire umuntu ugenda ubunza amagambo hagati y'abantu agenda banegura agenda banyega agenda baharabika abunza amagambo ubwo rero kubunza amagambo ntabwo ari ukuvuga gusa nayo mpamvu gukanda hari hadisi bajya bakundagarukaho ngo man qatala mu'mina walau بشطر القلم يعني لم يقل اقتل بل قال اق الحديث ني ندي تجيكو لي غراغازا umuntu waba impamvu yuko umuntu apfa cyangwa sakagira hari mu muntu gupfa nubwo atavuga ngo mu mwici akavuga sa mu akavuga ngo cyo gusa bari kwihitira ariko bikaza bigataga izindi ngaruka ti nawe abagize ikibazo gikomeye cyane imbere y'Imana ni nkaho ari wowe murangije no gukandira ku matelefone ushobora ngese ndikuvuga ikintu ukanda kandira gusatu uri muri forward uri kuri recording uri mu screenshot uri kubunza bunza amagambo hagati y'abantu muri kuganira n'umuntu mwaganiraga ibintu biri privé ni ibintu by'abandi ukuye handi hantu mu buryo ugiye muri telefone y'abandi cyangwa telefone y'abandi na utangiye kwiyohereza wewe runaka ibingibi ni ukubunza amagambo ndacyari kugaruka hangaha byumvikane neza ni ibiganiro biri hagati y'abantu babiri bari bazi ngo biri privé ntabwo ari ibiganiro by'abantu biyandarika tena ku mbuga nkoranyambaga ko nabyo birahari aho abantu biyandarika ku mbuga nkoranyambaga byamara kubagiraho ingaruka bagatangira kugaruka ibi ntabwo ari ndikuvuga ndikuvuga hagati y'abantu babiri ibi rero ni ukubunza amagambo Allah subhanahu wa ta'ala ati wailu likulli humazatil lumaza ibihano bikomeye biri kuri babandi surati humaza ibihano bikomeye biri kuri ba bandi baniega abantu basebya abantu banegura abantu mu buryo bwose harimo n'uburyo bw'ikoranabuhanga harimo n'uburyo bw'iki bw'amatelefoni gurufandi y'Islam dutinye bino bintu bireze umuntu abikora atazi icyari gukora umva kuntu ibn Abdul Barri hari athari yakuye kuri Yahya ibn Abi Kathir yaravuze ngo yufsidu an-namam wal-kadhab fi sa'ati ma la yufsidu as-sahir fi sana ngo umuntu ubunza amagambo hagati y'abantu aterura ibabijyana avuga ibabijyana yirirwa avuga yirirwa sakaza avuga ibya runaka abikorera copy paste abikorera forward atwara ibintu abantu babaganira hagati yabo umuntu na mugenzi we umwe agafata ibyo undi yaganiye akabijyana hariya ngashobora kwangiza uyu muntu anamam n'umuntu w'umubeshyi ugenda abeshyera abantu agenda kuri iki ngashobora kwangiza mu isaha imwe iby'umurozi atakwangiza ku mwaka urumva iyi athar umuntu ugenda ubunza amagambo ashobora kwangiza imibanire hagati y'abantu bakangana bagatemana bakabagirana nabi bagafunga imibano kurusha iby'umurozi yakwangiza ku mwaka aho dutinya imana bani y'Isilamu rero hakinjiramo n'ibintu ko umuntu yafata ifoto y'umuntu runaka akajya kuyishaka afata ifoto y'umuntu runaka akayishyira ku bintu bye ahangaha yinjiramo n'abanyamakuru akaba wiyicariye umuntu agafata ifoto yawe akayishyira ku nkuru ze yewe rimwe na rimwe akaba yanagukorera n'umutwe umuntu ashobora gutanga amawayiza cyangwa se gukora ikiganiro umuntu akagifata akimuhereye uburenganzira ngagikore akagikorera umutwe we onwani titre utamuhaye agafata ifoto yawe atangira kuyisakaza ibi byose byinjira mu gukandagira ibyubahiro by'abantu abantu bajye birinda bino bintu by'ikoranabuhanga ntabwo uvuga ngo ngewe ndi umunyamakuru ngo irabinyemerera ntabwo ufite uburenganzira bwo gushyira ifoto y'umuntu ku bintu byawe utaguhaye uburenganzira ibyo byumvikana kubona abantu bakuzana fitina ngo ngiye ngo ndi umunyamakuru ngo wasapfa ngo ni iyanjye
WhatsApp niyo ku ifoto ntabwo ari yawe. WhatsApp niyo ariko ayo magambo ntabwo ari yawe. YouTube niyawe ariko iyo foto nayo magambo ntabwo ari yawe. Abantu batinya Imana bavandimwe b'Islamu. Abantu bari gushaka ngo bashaka ngo dufaranga ngo twa YouTube ngo bashaka kumenyekana ngo bari gukora imbuga ariko ugasanga bitandukanye. Niba hari imirongo itangazamakuru ishyiraho mu itangazamakuru hari n'imirongo ya Allah subhanahu wa ta'ala hingiye turi kuvuga. ولا يغتب بعضكم بعضا ايحب احدكم ان ياكل لحم اخيه ميتا فكرهتموه اذن ايه ntimukajye muvugana abantu badahari ijitanibu kathira min adhan ntimukajye mutekerana ntimukajye muvuga munegura abantu ibintu niho kurya umuntu inyama yapfuye aya nama aya muri Qur'an rero kubafata ifoto y'umuntu wo kayishira hari yango ngewe ngo ndumunyamakuru bantu ngewe n'uburenganzira bwanjye bantu ngingi ngururuga n'urwanje bana uyu muntu wamugezeho wamusabye uburenganzira ifoto y'umuntu ikintu gikomeye cyane niyo identity y'umuntu nta burenganzira ufite bwo kuyikoresha mu bintu byawe we hatazi ubwo burenganzira ntabwo ufite nubwo adafite abajya kurega hano ku isi nubwo se hahari arahari ibi ngibi ubona ushobora kujya kumurega yo YouTube ikazana ikibazo washize ifoto yanjye gute ku bintu byawe washize ibintu byanjye gute ku rubuga rwawe ariko aha ngaha yitwaje amategeko afite yo mu kiyama abantu bazasubizanya ibyubahiro ibyubahiro by'umuntu wamuvukije ukamusuzuguza ukora iki nta ruhari yabigizemo we wowe ukaba uri ubigiramo uruhare ibi ngibi yo mu kiyama abantu bazabisubizanya ari niyo mpamvu ushobora gusanga n'ikintu kintu nk'igitoya abantu bakagikorera fitina bagafata ibintu ukagira ngo abantu bari kurwana kandi ari ibintu byoroshye ukagira ngo abantu barwanye ukagira ngo ibintu byawe bibazo nta burenganzira ufite bwo gushyira ifoto ya mugenzi wawe atabiguhereye uburenganzira nuko kandi agira icyubahiro cye hadisi ivuga ngo iki mwemana muhammadi sallallahu alayhi wa sallam muri hadisi yakiriwe na bukhari na muslim mwemana iti inna dima'akum ubyukuri amaraso yanyu wa amwalakum imitungo yanyu wa a'radakum n'ibyubahiro byanyu alaykum haram ni ikizira kuba buri umwe yabivutse undi kuba buri umwe yabikandagira kuvutse umuntu ubuzima ukamumenera amaraso kumutwarira imitungo kujya hariya ukamuvuga ukamwandagaza ugafata ishusho ye ugatangira kuyikoramo ibindi ibi ngibi ni haramu na biriya twavugaga umuntu mwaganiye ibintu by'ibanga ibintu bisanzwe abyumvisha ahandi icyubahiro kiri kugikandagira akohereje inyandiko runaka muri kuganira uhise uyifawadinga ahandi hantu atabisabigaye uburenganzira atanabishaka intumwa y'Imana bayibaza kuri ghiba ngo ni ukuvuga mugenzi wawe ibyo atishimiye kuvuga mugenzi wawe zikiruka akhaka bima yakarahu kuvuga mugenzi wawe ukamuvuga ukamujyanira amagambo kandi atabishaka atashaka ko ibyo bintu agira undi muntu byumva atashaka ibyo bintu agira undi muntu bimenye atabishaka ukabijyana ibyo ni ukumunegura ni ukumurya inyama sasa ibintu ukandagira ibyubahiro by'abandi intumwa y'Imana ati ni haramu mubimenye ko mbibabyiye ni haram mwindi hadisi yatwe na muslim intumwa y'Imana iti kullu almuslim ala almuslim haram damuhu wa maluhu wa irduhu buri muislamu ku muislamu mugenzi we ni ikizira kumena amaraso ye kutwara umutungo we mu mahugu no kumukandagira icyubahiro ibi ngibi rero byose byumvikane bavandimwe ba islam tumenye yuko ibi turi kuganira turi kwibukiranyaho ni amana kuri Allah subhanahu wa ta'ala aya twazibonye azabitwaza ngarushye gatoya mu gusoza noneho kugira ngo binajyanirane noneho nakiriya kibazo noneho cy'abandi noneho biyandarika ukaba wafata amafoto yabo nawe ukayazagaza uri kugira ngo wihanangirize abantu ku bantu nk'abo ngabo twavugaga ni nk'abantu bakorera ubwangizi mu magurupe nakora ubwangizi mu magurupe abantu bagashyira gurupe y'ubwangizi Allah subhanahu wa ta'ala tworohereza ukaba ushobora gutinya yuko kuko ntabwo ibintu biracyari ntabwo bikiri prive byumvikane neza barimo barakora ubwangizi kuko turabizi Imam Nawawi yagaragaje babu mayubahu min al-ghiba hari imiryango yemerewe umuntu kuba yavuga mugenzi we niyo yamuvugaho ibibi avugamo abantu batandatu laysa al-ghiba fi sitati iri tegeko turarizi ntabwo ari ukunegura mu bintu bitandatu havuzemo n'umuntu ushobora kuba ukora ubwangizi
kabona umuntu hari yateye inda hari yateye inda hari yateye inda uyu nguye umuvuge mwanangiriza abantu ariko muri hikima kuko urutanga nasiha uramubonye yinjiye mu rugo rw'abandi uzi ko amaze gutera inda abantu bangahe umunani gira abantu bantu nyaboneka uyu muntu ufite abakobwa kazi kane ibi ngibi ntabwo ari ukuvuga umuntu adahari ni ukwihanangiriza urutanga nasiha byumvikanye uko mbivuze urabizi ko uno muntu hariya ari kurera umwana hariya handi ari kurera umwana apana bintu byo kujya kubeshyera abantu umuntu nta kibazo afite ntabwo ari umusambanyi ujya kumushyira ngo ni umusambanyi umuntu arazwi muri sosiyete yewe nawe bamujyanye mu nkiko kuko yateye abana b'abamada yewe baranabyemerera umubonye ahandi hantu batamuzi bagira inama bitandukanye no kujya kubeshyera umuntu ngo ni umusambanyi kandi adasambana ibi ngibi Allah azabikuryoza bifite n'amategeko y'ibihano mu idini ya Islam kubeshyera umuntu ngo yasambanye atasambanye njye ndi kuvuga ku muntu umwangizi arazwi hari abana bamuzaniye iwe barahari ni mwazi muri sosiyete ni umusambanyi yewe afite n'uburwayi ibi birazwi uramutse ubyiye abantu nyaboneka mutangiye kugenda ahangaha mufite abana b'abakobwa ntimuzavuge sinababyiye ahangaha ntabwo ari kurya umuntu inyama nta n'ubwo ari kumwangiriza icyubahiro kuko yarakiyangirije bavuze rero ko ari abantu batandatu n'umuntu kuba yazaje kuvuga ikibazo cye kumumenya cyangwa se kwa mufti cyangwa se kwa kadhi umugore akaba umugabo aramukubita aramubangamye akaba yabivuga n'umuntu ugaragaza ibyaha bye umuntu n'umunywi w'inzoga agenda yasinze ukabwira abantu nyabona ku muntu umunywi w'inzoga n'ahandi n'ahandi turi kuvuga ndakeka biri kumvikana ahangaha ruhinjiramo n'aba bantu basa nk'aho dufite ikibazo cy'abashiki bacu wallahi mwezi mungu wenyine niwe uzi nyabona ariko twatuje turi mu biki ukabona umuntu w'umugore w'umukobwa babikabonaga mu munwa ku mugore hari zino sheriya bazanye zo kubesha no gusaba abantu batabesha Allah subhanahu wa ta'ala kubona umuntu arambaye kabisa yambaye kola yambaye jinsi ashizemo agapira agiye hariya wallahi hanahaya imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam muri hadisi ziri mu bitabo byose bya hadisi hafi ya byose iravuga ati alhaya'u min al-iman kugira isoni bigaragaza ko runaka afite imani kugira isoni ese kuvuga ngo kutazigira bigaragaza ko runaka nta imani afite nta cyaha atakora umuntu w'umugore w'umumama wabyaye ufite abana ejo ugiye kugira abuzukuru uragishije telefone hariya imbere yawe nibona kubyaga ibintu byaroroshye ushize telefone imbere yawe utangiye kwikaraga rukaraga kibuno ibibero washize hanze uri gukaraga ukazenguruka ukamanuka ukakatika waranyuze ugashyira kuri stati yawe wambaye kola wambaye akajinsi wambaye agapira igituza kiri hanze noneho hakazamo n'indi bala hari igihe abijyanisha n'akaririmbo k'umuhanzi runaka urumva ibyo ahari gukora icyaha cya mbere wishize hanze ariko turabaza ko umugabo wawe ari umwe niba wararongowe niba utararongorwa kuza kurongorwa ari umwe kuki buno bwiza ushaka kuburatira abagabo bose b'isi yose bimana uri cyomanzi ibi ndabivuga nk'umuntu uje uzahagarikwa imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala ukavuga ati izi aya mwiza mwazimaje ndi kubikubwira niba udafite isoni zikubuza bino bibi aya hadisi nayikubwiye yuko imani yuko umuntu ufite imani umuntu ufite isoni aba afite imani bimana hari ibyaha imani yimukinga ibyaha ariko umuntu udafite isoni aba ari kubwira abantu ngo muze dukore ibyaha reka nguhe urugero umugabo wawe ni umwe umusore uza gushaka ni umwe kujya hariya ufite muri telefone yawe abantu 200-300 bareba kuri stati yawe kuri Facebook yawe hari 500 by'abantu uragiye uyifoto uri kwikaraga uramanutse urakatitse hauna haya ushize hariya ngo ni umuhanzi uri kumusubiramo ibyo ari kuvuga uri kwikaraga uri kwereka abantu ugahindukira ukamanuka niba ubwiza bwawe ari ubw'umugabo umwe niba ari umugabo umwe azaza gushaka aba bagabo bose uri kubereka ubwiza bwawe ngo bigende bite ariko igihe cyageze abantu batangiye kurira abantu bakoza gusaba za swala dukora swalatul mayiti swalatul janaza ya swala dusare tutagiye ruku iswala z'akamaro ni iswala wisariye wewe umuntu akanga gusare agakora nk'umugitandiyo kawukuramo hari igihe kigera baraduhamagara cyangwa nanjye bakabahamagara ngo nawe ngo nawe birarangiye abantu bakaza bari kwirizariza bamwe arapfuye akunda kubyina no muri Facebook ibaze wallahi ibintu usize arapfuye ibihumbi bishyuzwe na sitati bari kumusezerera
alaikum aba islam eh alaikum kinende diamoni ibintu ni ibintu ki ni sheikh ni ibintu by'Rwanda ni by'u islam ni by'ibiki urajye uri foto ye hariya harabambara dukabutura mu bure muzima ibiro bya ibintu byo turi ibintu byo turi barangiza bagwamaga ngo tugushingure ebana isanda neshanu z'umugore neshanu kugira ngo bagufubike neza ne ujye kugera imbere y'Imana ariko ikibazo uragera imbere y'Imana wambaye ubusa kimwe Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaravuze ngo mu bagore b'imperuka ni nisaun kasiyatun ariyat na bagore uzajye ubona bari kwibwira ngo barambaye kumbi bambaye ubusa kandi nanyu murabizi iyo umuntu ahagaze hariya agakenyera kifunga akora ibiki ari kwambara ubusa ari kwambara ubusa Allah subhanahu wa ta'ala yavuze ngo iki yaravuze ngo ya ayyuhan nabiy qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina 'alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhayna wa kana Allahu ghafurar rahima suratul ahzab aya 59 Allah avuga ati yewe muhanuzi hamagara Muhammad sallallahu alayhi wasallam bagira abagore bawe abakobwa bawe n'abagore babemera mana bambare imyambaro yabo bikwije jilbab ubundi byumvikane neza tubisubiremo umugore umukobwa wamaze kugimbuka wamenya neza ko hari undi mugabo uramureba agomba kwambara jilbab nicyo Allah avuze ntabwo ari kare agapantaro kagufashe na kano gashati cyangwa se ako kajipo kagufashe kari kugaragaza imiterere yawe yaba iri kugaragara neza se tugaragara neza Allah aravuze ngo babyire bambare jilbab kwambara jilbab ni itegeko ry'Imana abantu babyumve neza jilbab ni iki ni umwambaro ubuvuye ku mutwe mbisobanure neza ni umwambaro ubuvuye ku mutwe ukamanuka ukagera ku maguru mugari utabonerana utagaragaza ikiri imbere mu yindi myambaro iri imbere iyo jilbab uvuye ku mutwe ukamanuka abamenyi bafite ikhtilaf harabavuze ngo jilbab hinjiramo n'uburanga harimo nka Sheikh Ibn Baz na Sheikh Ibn Uthaymeen hakaza Imam Albani akavuga ngo uburanga ntabwo bwinjira muri jilbab Sheikh Albani yaravuze ngo jilbab ni kuvana umwambaro hano ku mutwe ukawumanura hatarimo uburanga uyu ni Imam Albani asobanura jilbab icyo ari cyo ndi kugira ngo hari abeta babizana ngo ngo n'osinga igihe turimo nta hantu bangamira kwambara jilbab aho ntago hari hazi jilbab ku busobanuro bwayo dushingiye ku bamenyi bavuga bati ni ukwambara umwambaro uvuye ku mutwe ukagera ku maguru ibirenge ugahisha ibirenge havuyemo uburanga iyi ni jilbab turayemera hari abandi basobanuye ngo yinjiramo uburanga turakubwira duti uburanga bavanemo bugaragare ariko n'uwambare ushingiye ku bisobanuro bya Imam Albani wambara umwambaro ukuvuye ku mutwe ukamanuka urekuye ukamanuka pa kugeze hasi niyo jilbab mufate ubusobanuro bya Albani uburanga bwo ntubushiremo wenda bwo ukabugaragaza ariko ambara jilbab nugendera ku bisobanuro bya Ibn Baz na Ibn Uthaymeen babashizemo n'uburanga nubwo rwose wenda hari aho usanga bo batabishyira mu bikorwa bitewe n'impamvu runaka hagati nyine dukuvuga aho nshaka gusobanura njye ni kiye kuri aya aho Allah avuze ngo yewe ntumwa byira abagore bawe abakobwa bawe n'abagore bamira mana bose babyire ngo bambare jilbab yudnina alayhinna min jalabibihin barasobanuye ngo ni bambare imyambaro yabo bikwije njye gushaka iyi aya surat al-ahzab 59 muri Qur'ani basobanuye ikinyarwanda urasangamo barabisobanuye gutyo ngo ni bambare bikwize kwikwiza ni umwambaro utamenye imiterere yawe ubwo yavuze ngo uramuntu yambaye yikwije bakuramo abambaye aya makoboyi bari bambaye amakoboyi abambaye amapantaro abambaye udupira abambaye tuno tujitangiye dutandukanye n'umwenda yambaye njilbab igomba kuvuye mu mutwe ikamanuka ariko turabivuga ngo vuga ariko sababa ari kuvuga ibiki bari baza hisi igeze nanjye nkabasubiza ngo muzi ko ikiyama kegereje ikinye ku kindi yo kuvuga ati ngo uziyambarira nakubwiye ngo tuzakujyana imbere y'Imana wa mudamu we kare tukwambike tu wikwize nujye imbere y'Imana ariko ikibazo uzasanga imbere y'Imana warabaye ku isi warambara ku busa ikimwaro kizakwica tangira kwambara nta gihe ufite abantu turi gutungurana ngo runaka arapfuye nawe wapfa nanjye napfa runaka yapfa Imana nugera imbere yayo uzayibyira ngo
siso si kimwaro ubwo rero byumvikane Allah aravuga ati ngo bambare bikwize ibyo nibyo bizatuma bamenyekana nk'abagore biyubashye ibyo bizatuma bamenyekana nk'abagore biyubashye bishatse kuvuga ngo aba niyo mvu navuze ngo nkingiye kuri iyi aba bagore bajya hari abakiyambika udupantaro bagatangira kuririmba ririmba rimwe na rimwe akambara nigeze kuvuga turiya tugozi bashira hagati y'amayungu yungu bakazirika bari kugaragaza intabwo ari jilbab nta nubwo aba ngaba bashaka kugaragaza ko biyubashye aba bashaka kugaragaza ko biyandaritse niko bisobanuye iyi aya niba umugore yanze kwambara jilbab akambara indi myambaro igaragaza imiterere ya kikaraga ari kwiyandarika nicyo manzi byumvikane neza umugore agomba kwiyubaha akambara imyambaro avuga ati yambaye neza yiyubashye bityo ntibasagarirwe abagore bambara jilbab bakiyubaha bakambara imyambaro biyubashye ntibashaka gusagarirwa bisobanuye ngo abagore biyandarika bakambara imyambaro yo kwiyandarika baba bashaka kugira abantu basagarira mu buryo baba bemera cyangwa se batemera nicyo bisobanutse aya zirasobanutse Allah subhanahu wa ta'ala rero ngo ni nyiri kubabarira ibyaha nyiri imbabazi kuri abandi bazamugarukira nyaboneka bashiki bacu badada zetu turabafite ni benshi noneho bikaba gahumamunwa yatangiye gusubiramo ziriya ndirimbo umva yabuze isoni umva ibyaha yakoze yabuze icyaha cyo kugira isoni ubwo imana yifite ikibazo agize icyaha cyo kwambara nabi aya twasobanuye ko ashaka kwiyandarika ashaka kugira icyomanzi noneho agize n'icyaha cyo kuririmba tuno turirimba tw'abahanzi tugeze mu bihe bya nyuma aho ubona ubu ngubu business zihari ni ubuhanzi akabyara umwana akavuga ati amafaranga yarabuze reka nigire mu buhanzi abantu bagahiga ngo umuhanzi runaka ngo ejo yari yagiye aba ngaba bakorana n'amashitani ibyo ngibyo birazwi twabonye yuko mu bitabo bamenyi banditse bavuze yuko almazamir cyangwa se maazif cyangwa alghina ni tasabihi au aswati shaitan ibi ibyo kujya mu buhanzi ndirimbo ibiki ibyo ngibyo ni amajwi aswati na amajwi ya shitani no gusingiza shitani no kumuhamagara shitani ariko qur'ani wal azkar wa tasabihi wa tahmid wa takbirat ibi ngibi ni ukwegera Allah subhanahu wa ta'ala nukwegera Allah subhanahu wa ta'ala usoma Qur'ani gusari ukora iki abantu rero tumese kamwe Allah subhanahu wa ta'ala yagaragaje muri Qur'ani aho avuga ngo inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi Allah yabujije ibintu by'ubwomanzi Allah agaragaza ngo inna salata tanha anil fahshai wal munkar iswala nziza ni ya swala ibuza umuntu kwiyandarika n'ibikorwa by'ubwomanzi umuntu aragiye hari yangari gusari si gida kubo ari muri byo ngibyo ngari kuryanisha n'umuhanzi runaka ari guhindukira ari kumanuka ngari gushitura abantu ngari kwemeza abantu sinzi ngo bya bindi ngo byo kubemeza mutasema mutachoka wenyewe ngo mimi niko hapa niko vizuri urukwiyandarika urukugomera Allah subhanahu wa ta'ala ngo uko vizuri Allah jaza bikubaza ngo urukwemeza abantu abamarayika bari kwandika ngo uyu ni umuntu yarananiranye abantu si bakwitayeho hano buri wese ari guhangayika nayo rwose ari gusama yongeza ngo urukubwira abantu kubabwira si bike gabanya gushira ibintu byawe ku mastati noneho uri mu ndirimbo gabanya gushira ibintu byawe ku mastati gabanya gupostinga bino bintu byawe kuri Twitter zawe kuri TikTok zawe kuri Facebook zawe kuri WhatsApp yawe n'ahandi n'ahandi nta muntu wemerewe kukureba muri buriya buryo umuntu undi muntu wemerewe kukureba wasuhuza yagusuhuza abyemerewe igihe wambaye jilbab iyi ni imyambaro ugomba kwambara imbere y'umugabo wawe wakoramo igitambaro imbere y'abana bawe nta handi hantu wemerewe gukora bino bintu igihe ugiye gushira ibintu byawe ahantu hariya ukarubanda niba abonetse niyo mpamvu ya majabu menyekanisha yuko amaze kwambara jilbab kubera gukora ibintu uri kwiryagagura wabuze ikinyabupfura wabuze isoni ngo abantu baceceke
hadisi kwasorezaho abantu urukumbi byaha bakoze nakubyiye wabuze isoni wambaye nabi uri no kuririmba imiziki abantu rembe yo imiziki bayisubiramo nabo abari kumwe nabari abahanzi ntifaje umwanya nta byuzu ama nta namasuri 10 wamubaza nta ibyo ngibyo ndabihamye umuntu wifaje amasuri 10 twabibonye yamubuza kujya muri biriya bikorwa uragiye hari indirimbo zose z'amatanzania warazimenye z'abastari muri Tanzania zose urazizi z'abastari bo muri Uganda zose urazizi z'abastari biwacu mu Rwanda zose urazizi z'abastari bo muri hehe zose urazizi urukwiruko rw'isubira muri 2020 warangiza ngo ngoreje hari urasari iswala yizagira gaciro nikubuza kujya muri bibikorwa by'ubwo bamanze izwe humanity muri hadisi ya Abi Amir مزيد رواية من حديث أبي مالك الأشعري الهيمانتي لا يكونن في أمتي أقوام يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف الهيمانتي أما نويم هروكا إبزابا رانغا بزازيرور بسامباني بزابو زيرورا فإذا كوا قريتي سيكو زي مبغانسي تزاري غاروكا يبجن يبجو وف تبجن جوارا بزر كويري وانو بزازيرور بسامباني بزيرور إحرير bazurira inzoga bazizurure mu bihe byanyu bazizirura bitu mwimwere bana basi hari imyaka ijana simunwe musinde abantu bazirura inzoga kandi inzoga ari kizira ari ibihano imbere y'Imana ngo bazirure almaazif bazirure indirimbo baje biririmbira taho ntacyo bivuze biririmbira imiziki biririmbire kandi ari kizira Imam Albani rahmatullahi alayhi yaravuze ngo hari igihe kizagera ngabantu nubabuze iby'imiziki babone yuko uzanye ikintu gisha kitazwi babone yuko uri kubabuza ikintu bamenyereye bamaze kwemeranya yuko ari kiziruye hagati yabo babone ko uzanye ikintu mbese utazaho isi igeze naho bimeze bavandimwe isilamu rero twaganiye kuri bino bintu reka nsoreze ahangaha kugira ngo byumvikane mbe bikeneye ko gusobanurwa abantu babisobanukirwe mushaka kugira uwagiye inama byumva mugira inama aganiye ku bintu bibiri ibyaha bishobora gukorerwa ku ikoranabuhanga mu buryo bwo kunegura kubunza amagambo guharabika umuntu noneho n'ibyaha bikorerwa n'abantu ku giti cyabo ikoranabuhanga bo babiziruye bubwabo bikabagarukaho hari ibyaha byakorwa n'abandi nyirabyo atabifitemo uburenganzira nyirabyo atabishaka aba bandi akaba aribo babikorera yino mizigo noneho hari n'ibyaha noneho ba nyirabyo bazikorera imizigo yabo الله دفع شدوه يقول والله أعلم وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته